Turi hano ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe aho ekipe ya APRFC yerekeje muri Tanzania I Dar es Salaam mu mikino ya Sekafa Kagame Cup 2024. Nigeria Sport rero twaje kureba twumve ko ekipe igiye yiteguye icyizere itanga ni ekipe muri rusange yajyanye abakinnyi bose bashoboka abo ifite yumva izakoresha harimo batatu iruka gutangaza harimo abanyagana babiri ndetse na CI umunya Mauritania rutayizamu nawe mushya baherukana no gutangaza byemewe yuko arabakinnyi bayo bose barahari abanyarwanda bo bose barahari abasanzwe muri ekipe bose ekipe mu byukuri iriteguye nkuko uri kugenda ubibona ku mashusho ubwo bagiraga hano ekipe ya APRFC iri mu itsinda rya gatatu muri Sekafa igizwe n'amakipe 12 umukino wa mbere APRFC izawukina na Singida Big Stars muri Tanzania ku munsi w'ejo kwa kabiri urumva ko atari kera gusa bahagurutse ku kibuga birateganyijwe yuko baragenda n'indege ya saa sita n'igice n'isaha imwe n'igice nabwo kuba bageze Dar es Salaam ubwo urumva mu masaha rwose y'isaha cyenda ekipe ya APRFC iraba yasesekaye mu gihugu cya Tanzania itangire kwitegura iyi mikino twaganiriye n'umuyobozi chairman w'ikipe ya APRFC Colonel Richard Karasira atangaza byinshi intego avuga yuko izina ry'igikombe ubwaryo rihagije kugira ngo ekipe ibe yagira intego yo kucyegukana dore ko igiheruka 2010 iri Kigali akomozaho kandi no kuri byinshi bigiye bitandukanye avuga yuko batarabasha kugitwarira hanze muri bitatu bafite dore ko icyo baheruka 2010 n'ubundi nabwo bagitwariye hano I Kigali mu Rwanda avuga yuko intego ari ukwegukana igikombe murakoze inyuma y'ibyumweru hafi bitatu turi mu myitozo iyi competition izadufasha muri pre-season yacu turimo ahanini pre-season dufitemo abakinnyi batamenyeranye dufite bashya dufite abo twari dusanganywe ni pre-season ariko itatubuza kugira intego yo kuba twashakisha uko twatwara n'igikombe byashoboka ibyo ni akazi k'umutoza rero kubalansinga gukora pre-season no kuba twatangira gutwara igikombe umuntu yumvishije wenda uburyo mu bivuze umuntu ashaka kumva ko wenda mwabyoroheje mwaregeje cyane ko mukoresha ijambo ngo pre-season ariko tuzi ko Sekafa ni kimwe mu bikombe bikomeye hano muri aka karere abantu bashaka kugira impungenge cyangwa izo mpungenge ku bafana ba IPR ntibazigire n'ubundi intego n'igikombe niyo ntego kuba ari competition ikomeye irakomeye ariko hari n'abayisibye gukomera kwayo nabyo n'ibindi ariko izina ubwayo rifite rikwereka agaciro tugomba kuba twabiha ku giti cyacu niyo mpamvu tugomba guhora tubyitabira kuba cyitwa Sekafa Kagame Cup ubwayo iryo zina rirahagije kuba twareba icyo duhatanira gishoboka cyose tudefende iryo zina kuko umupira n'umupira turabivanga byose tubitegure kuko byanze bikunde n'ahandi hantu tuzakinishiriza abakinnyi bashya urabakinishiriza so iyo pre-season rero ni akazi k'umutoza kureba ko balancing team umenyeranye n'abasha ariko ntabwo tugiye hariya kujya gutsindwa nta gahunda yabitswe na ifitiye pe ubwo niwe agomba kubalancing akareba ko ekipe ihagarara nka ekipe izina rya APR riba nka APR abafana bose bafite byinshi badutezeho babe bakwishima numva ahanini nibyo nibyo twaganiriye nibyo twamweretse yuko tutakwitwaza pre-season nubwo nayo irimo ni challenge abantu bamaze ibyumweru bitatu batangiye entraînement ufite match buri minsi ibiri match enye eshatu muri pool muri groupe turimo urumva ko byanze bikunze ugomba kurotetinga abakinnyi kuko ntabwo baba barafatisha inyuma y'ikiruhuko bari bavuyemo nyuma y'amapinduzi cup ngira ngo ikirere cyahariye mumaze kukimenyera wari unabikomojeho mufite groupe y'abakinnyi bashya n'ubundi mujya amapinduzi cup mwari mufite groupe y'abakinnyi bashya bari bavuye muri Cameroon ese ukurikije abakinnyi mwongeyemo birashoboka ko amateka yakorwa gukura igikombe cya Sekafa hanze cyane ko bitatu mufite mwabitwaye hano I Kigali ariko hanze noneho ibyo ni bimwe mu bintu abakunzi b'umupira w'amaguru bagenda bagarukaho yero ntabwo kidashoboka mu mupira kirashoboka ni challenge dukinira ahatari iwacu umuntu yakwibaza ese ko twabitwaye turi iwacu nabyo ni ikindi yakwibazaho ariko nuko ekipe ntabwo tuzahora dukinira iwacu
saho tugomba kujya gukinira nawe tugomba kureba ko twitwara neza tukaba twakora byiza bishoboka why not no kugitwara kuko nuko bivuze mutoza nawe yayimenyeshejwe yuko bitatu byabonetse byabonetse turi mu Rwanda kuko byakabaye byiza abantu banakibonye bari no hanze y'igihugu gukina nta simba nta yanga ndetse nazamu ntimubibona nk'igihombo ku ruhande rwanyu cyane ko ari amakipe akomeye muri aka karere agera kure mu marushanwa mpuzamahanga ese guhura nabyo ntibyari kubafasha kuba badahari byose igihombo ku ruhande rwanyu ntago navuga nta gihombo kirimo cyane cyane yuko harimo probability nyinshi kuzabona na simba mu ntango z'ukwezi gutaha zira ni ekipe ziyubatse mu gihe rero uzagurika gukora pre-season usanga keretse simba niho ndumva ari kura iravugurura cyane nawe bishakamo ari nk'abamaze igihe biyubaka byo yari kuba challenge ariko nizirimo zose urabona ko ari ekipe nziza zikomeye ziorganize ku buryo ye numva biradufasha kwitegura bidutegure niyo match ya simba tuzakina nayo nimba nta byihindutse icyo gihe tuzaba tumaze kubona na squad yacu nyayo yadufasha kwinjira muri Coupe d'Afrique ndetse na champion turabona abakinnyi bane b'abanyamahanga bashya mufite ku Rwanda rwa APR ese ko bivugwa ko hari abandi bategerejwe bagera kuri bane cyangwa se batatu birashoboka ko babasanga Tanzania cyangwa bizasaba ko bazi Kigali mu basanga Kigali tuzabasanga Kigali hari umwe wenda ashaka gutusanga hariya ariko nubwo adusanga hariya numva ntatekereza sinzi umutoza ibyo yadeside ariko mu minsi dufite hariya igera kuri cumi n'ingahe nimba akora imyitozo akaba yamushyiramo hari umwe wenda bishobotse yadusangayo ariko abandi bose uzahura nabaha nikomeza ariko uzadushoboke rero ko adusangayo azadusangayo kuko iminsi igera kuri cumi n'itatu abantu bariyo ni myinshi cyane mu myitozo abantu bakabayo bakora niba atari ibanga yabarinde perezida cyane ko n'ubundi ubu mwamaze kumvikana maze iminsi mbona munatekereza impamvu abantu badapostinga abantu umukinnyi abu wawe ari uko mwamaze gusinya bwa nyuma ibindi byose ntabwo tubibara ubwo nimba bari n'iwabo bashobora kwanga bashobora kubona offre zindi turi muri competition yo gushaka abakinnyi ntabwo twabara nta nubwo gusa abo tufiteho tubara bose tuba twarateganije option b ya replacement yabo ubutumwa mwagenera abafana ba APR mbere y'uko mufata rutema ikirere icyo twabagenera ni uko dushishikajwe no kubaka ekipe yakomera ikongera akabaha ekipe yubashwe icyo inzira zose tunyuramo niho twumva tuganisha amatsiko bafite ndabumva cyane mufana bisobanura ibyishimo ubuyobozi rero nta kindi buba bukorera ibyo byishimo by'abafana na ba nyiri ekipe benshi cyane aho bari hose kuri iyi si babifuza ko ekipe yakomeraho icyo tubasaba ni ugukomeza gukomera kuri ekipe yabo bakayishyigikira mu nzira zose zishoboka baranayishyigikira pe mu nzira nyinshi zishoboka tutavugira aha bakomeze babe hafi ya ekipe yabo badufashe muri izo nzira turimo zo kubaka ndumva byanze bikunze natwe tuzakora ibishoboka byose turebe ko twabashimisha ngibyo rero reka tukubwire yuko igihe sport na sekafa ni 5 kwa 5 uzabikurikirana mugenzi wacu Jado Dukuze we tayari yamaze kugira mu gihugu cya Tanzania muzaba mukurikira idonido ibibera muri sekafa byose kuri igihe sport iyi YouTube channel nyine n'ubundi usangaho gahunda zose ndetse no kuri gihe akadomo.com aho usangaho inkuru n'ibindi byose n'ahandi uzabikurikira ni kuri gihe muri rusange